Nyuma yaho hatangijwe umushinga wo kwagura pariki y'Ibirunga kuri ubu mu murenge wa Kinigi wa karere ka Musanze hashyizweho gahunda yo kwegereza abaturage serivisi z'ubutaka mu rwego rwo kubafasha gukemura ibibazo byose bijyanye n'ubutaka bafite ahagenewe kwagurirwa pariki y'Ibirunga. Gusa hari abaturage bo mu murenge wa Kinigi bafite amasambu mu nkengero za pariki aho ibikorwa byo kwagura pariki bizakorerwa bavuga ko bamaze igihe kinini basiragira ku byangombwa by'ubutaka bwabo abandi bagahura n'ibibazo bijyanye no kuba barahindura irangamimerere mu buryo batazi bityo bikabavutsa uburenganzira bwo kubona ibyangombwa by'ubutaka bwabo aho basaba ko kuba muri iyi minsi baregerejwe serivisi z'ubutaka ibyo bibazo byose byashakirwa igisubizo. Ikibazo cyanjye nweze ko ari cy'ubutaka ndi gushaka twarakoresheje ariko ntabyo tubona. None rero turishakaga tukibura. Icya Burundi kimaze umwaka n'amezi atatu. Weho ni bugufi. None icya Burundi ndakibuze. Barakubwira abatindi wasezeranye bagashya muri sisteme bakoresha Kigali ngo biraze. Urashaka igisubizo ugategereza sisteme ku Kigali bakohereza yuko wasezeranye cyangwa se kuri testation de mani yaje ikabura cyangwa se silibasteri bikabura kubumaze iminsi ngahe. Byarogereje Kigali nta gisubizo rukete ari kumva ko baze kumusubiza baduha ubuso bukeya bamaze kuduha ubuso bukeya biba ngombwa ko ubwo buso turi kugira ngo tubwongeze noneho niba twimura batuvanye hanze renda kuza icyanya cya pariki tujyana ubuso bwacu tuzi ko bwuzuye maze igihe kijya kirenga umwaka nirukanka kuri iki cyangombwa mbaza umukozi w'ubutaka akambwira ati nabishiriye ubishinzwe ku karere ntabwo arampa igisubizo ko yaba yarabikosoye kugeza na n'ubu rero ngeze hano inshuro zizenze 20 ntakaza amatike sindabona serivisi nkuko nayatse nzego bireba nize kutubariza ibya Burundi nkatwe tutishoboye guhora turacerogira reba turi mu murenge wa Ntuze wa Musanze none dore ubu nari naje kwishaka ine none nubwo ndiyibuze none ubu ndongeye ndagiye ubwo no ko wa mbere nzagaruka no kwa kane nzagaruka nsubira iwacu none ubwo byaba bite. Umuyobozi wungirije wa karere ka Musanze ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Andrew Rucyana Mpuhwe aravuga ko bitewe n'umushinga uriho wo kwagura pariki y'Ibirunga muri iyi minsi hashyizweho gahunda zo kwegereza abaturage serivisi z'ubutaka mu rwego rwo gukumira amakimbirane ashobora kuvuka mu gihe kibarura n'igenagaciro ku butaka bw'abaturage bugiye kwagurirwaho pariki y'Ibirunga. Twashaka kugira ngo tubafashe uwaba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose kijyanye n'ubutaka atunze ubutaka butamwanditseho atunze ubutaka butari partitioned cyangwa budaciye mu bice yifuza tumuhe serivisi abone ibyangombwa bikwiye noneho nitugera mu gihe cyo kumubarira tutazahura n'ikibazo cyo kunanirwa kwishyura umuturage iby'itegeko rimugomba cyangwa se bimugenera. Kariza Belize ahagarariye mu Rwanda umuryango African Wildlife Foundation AWF ushinzwe kubungabunga ibinyabuzima avuga ko nyuma yaho hashyizweho umushinga wo kwagura pariki y'Ibirunga bafatanyije n'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze gufasha abaturage kubona ibyangombwa bya Burundi by'ubutaka bwabo ndetse banafatanya n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB mu gukemura ibibazo abaturage bakundaga guhura nabyo byo kunirwa n'inyamaswa. Mu byo twatangiye gukora ni inyigo cyangwa ibyo twafatanyije na RDB gukora ni inyigo yo kugira ngo tumenye uko iki gikorwa cyo kwimura abaturage kizakorwa. Nibaza ko igikorwa cyo kwagura pariki ntago cyakorwa tutabafiteho ubufatanye n'abaturage. Ntago cyakorwa abaturage batumva impamvu bigiye gukorwa. Mu mpamvu zo kwagura parike cyangwa mu mpamvu zo kwimura abaturage bari mu nkengero za parike ni ukugabanya ibyo bibazo biri hagati babyita human wildlife conflict. Vuga ngo niba abaturage tugiye kubimura mu smart green villages ntaho bazongera guhurira n'izo nyamaswa. So icyo kibazo nicyo cya mbere ahubwo kizahita gikemuka. Biteganyijwe ko mu cyiciro cya mbere cyo kwagura pariki y'Ibirunga mu murenge wa Kinigi habari ubuso busaga igitare 1000 mu tugari tugera ku 8 bikaba biteganyijwe ko iki gikorwa cyo kwagura pariki y'Ibirunga kizakomeza no mu bindi bice bitandukanye byegereye pariki y'Ibirunga. Gaston Nirembere, BTN TV. Imuruza ni zose kuri bamwe mu babyeyi bafite abana babo biga kuri ecole primaire Domago iherereye mu murenge wa Nyamegongo mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda aho abakozi bashinzwe gutekera aba bana kuri ubu bakomeje kwiba ibyo bashinzwe kuba babagaburira dore ko ku munsi w'ejo babibye ibijumba n'ibishyimbo ndetse bakongera no kubiba kawunga n'imwe nk'uko bisobanurwa n'umwe mu babyeyi mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefoni. Ni ikibazo twagize mu ijoro ryo kuwa kane ishyira kuwa gatanu ejo hashize bari dufite amakuru duhabwa n'abazamu bakora ku kigo cy'amashuri abanza cya Magu cyitwa Magu ecole primaire de Magu kimako kagari ka Kidawe nyine murenge wa Nyamiyaga. Ubwo amakuru twayahawe n'abakozi bateka bakora izamu ry'ijoro
batubwira ko abakozi bateka mu gikoni banyereza ibiryo by'abanyeshuri bakabijyana mu rugo bikabikwayo bikaba bigurishwa. Noneho ngo bagerageje kubibwira umuyobozi wabo ariwe diregiteri w'ikigo yagira ikintu abikora arangije arababwira ngo nta ngufu niba yapfuye bajye bareba ibyabo. Ubwo bamaze gutunganya by'igikoni cyabo nimugoroba mu masaha abiri bafata imizigo irimo ibishyimbo, imyumbati y'imiribwa mibisi, kawunga n'amavuta n'igiti cy'urugo. Abo batetsi harimo uwitwa Bayingana niwe uteka ku kigo, abantu tubafatira hanze y'ikigo babifite. Duhamagara ubuyobozi bw'umudugudu, duhamagara n'ubw'akagari, tubimenyesha n'umurenge. Akomeza asaba ubuyobozi mu maguru mashya ko bwakagombye kwinjira muri iki kibazo maze bugakurikirana n'umuyobozi w'iri shuri ngo dore ko ashobora kuba afatanyije n'aba batetsi kwiba ibi bijumba n'ibishyimbo. Ni ukuvuga ngo kubiteka iyi gahunda yo gutekera abana yatangira, icyo kibazo ababyeyi bakomeje kugenda bagitaka. Toke mu rwego ntabwo twabashije kuyifata kubera inzego nkeya n'ubushobozi zari zifite z'umudugudu. Uyu ni wo muhanda abaturage bo mu murenge wa Kinyinya bavuga bafunzwe n'umushoramari waje akahubaka ikinamba cyogerezwamo imodoka. Ahari umuhanda uva mu baturage rwagati ugaca rwagati mu isoko rya Eden Market ugakomeza mu baturage hirya ahangaha mureba ahubatswe umudugudu uzwi nko kwa Dubai. Ariko ngo kuri ubu ngubu uyu mushoramari akaba yaraje agashyiramo ibikorwa bye ku giti cye. Icyo abaturage bavuga ko ibi ngibi ari uguhohoterwa ndetse no kubasuzugura, bagatabaza Perezida wa Repubulika basaba ko uyu muhanda wakagombye gufungurwa ukaba nyabagendwa. Dore ko ari n'icyifuzo kigarukwaho n'abakorera muri isoko rya Eden Market ryo muri uyu murenge wa Kinyinya, bavuga ko kuba batabona babagurira no kuba uyu muhanda warafunzwe ari kimwe mu byo bafata nk'intandaro. Gusaba cya mbere duhora dusaba ubuyobozi bukaza ariko ntibutwumve, ni uko twasabye gare ko yamanuka, tugasaba uyu muhanda wo kuri sitasiyo ujya kwa Dubai ko bawufungura Murama nayo ikabasha kutugeraho, kuko Murama ntitugeraho bitewe ko iyo bagiye kuza barazenguruka bagaca kuri gare. Ariko uyu muhanda wo kwa Dubai umanuka kwa Dubai ufunguwe, twabasha gucuruza neza kuko n'ubundi turacuruza pe.
yewe n'abahe bose baraza bakaduhahira niyo mpamvu twakwishimira ko mudufashije mukadukorera ubuvugizi gari kava mu muhanda twakora kurusha wenda uko nguko turi gukora kuko urabona ko nubwo turi gucuruza ibingibi ariko twakoze bibaye byiza bakatwegereza gare bakadufungurira n'ura muhanda ugana kuri stasiyo byaba byiza abakiriya bakiyongera tukajya dukora buri munsi hakabaho hakavaho imbogamizi zo gukora ku wa mbere no ku wa gatanu mira gutanga ibibanza ku buntu imihanda iracibwa kuri buri maparseli yacu tutanga ibibanza ku buntu nta kiguzi kibayemo iyi muhanda rero twari tumaze igihe tuwukoresha twakoresha nk'imyaka itatu haza kuza umushoramari rwiyemeza mirimo yubaka sitasiyo iterambere se yego ni byiza twararishimye ko ari iterambere ryari rije ku musozi wacu ariko kandi hari n'imbogamizi twagize muri iryo terambere yafunze umugenderane umuhanda twatanze ku buntu parcelle zacu twatanze ku buntu nta kiguzi we ahitamo gufunga nicyo kintu yatubangamiho gusa naho ubundi sitasiyo nta kidutwaye ni iterambere ryaje ku musozi wacu turayishima hano hirya huba ku isoko isoko ryaje rizanye amajyambere rizanye ubuhahirane muri ikarite yacu gatuma ishyuha urabona ko rero naryo rifungiranye bityo twamusaba mu cyubahiro cyo tumugomba nk'abaturage batuye aha hantu twemeye gutanga parcelle zacu rwose zikiri no ku byangombwa byacu twishyurira dusorera kwiyadufasha nawe nk'umunyarwanda ukunda u Rwanda ukunda amajyambere agafungura umuhanda bityo abana bacu bakongera bakagira access yo kujya ku ishuri batavunitse natwe kandi tukagira access yo kugera ku isoko tugahaha tutavunitse tutagombye kuzenguruka hirya no hino ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje gushaka uyu mushoramari ku murongo wa telefone ngo tumubaze icyamuteye gufunga uyu muhanda nyabagendwa mu gihe amategeko avuga ko mu gihe hagiye gukorwa ibikorwa runaka hagomba kubarwa metero z'umuhanda umuhanda ntufungwe ariko ntitwigeze tubasha kumubona ibyatumye dushaka ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo ku ngamba zigiye gufatwa kuri uyu muhanda abaturage bavuga ko byabaye imbogamizi BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.